imyaka 60 irashize atanze niki cyahitanye umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa imyaka 60 iruzuye urujyo rukiri rwose ku rupfu rw'umwe mu bami bategetse Rwanda mu bihe bikomeye umwe mu bashyizwe mu ntware z'igihugu kubwo umuhate we ngo Rwanda rubone ubwigenge buboneye nubwo rwose yatanze atabigezeho mu 1956 umwami Mutara yandikiye umuryango w'abibumbye awusaba kwirukana ababirigi u Rwanda rugahaga ubwigenge byongeye kubisaba mu ntangiriro z'igihumbi 1959 ndetse kuri inshuro asaba koroni itanga umunsi nyirizina igihugu kizaherwa ubwigenge birashoboka ko ababirigi batari biteguye gutanga igihugu bari bamaze imyaka isaga 40 bahawe kandi bari barakajwe n'uburyo yakagamo ubwigenge kuko atifuzaga ko bakomeza kuhagoma umwami yahagurutse Nyanza kwa gatanu tariki 24 Nyakanga yerekeza Busumbura ariyo Bujumbura gy'ubu aho yari agiye guhura na guverineri wa Rwanda Urundi n'abandi bayobozi b'Ababirigi bivugwa ko umwami Rudahigwa yagombaga kuva Bujumbura agafata indege imujyane New York gusaba runo ubwigenge bw'u Rwanda amaze kugera Bujumbura mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki 25 Nyakanga byabaye ngombwa ko ajya guhura na muganga w'umubirigi Dr. Vink Rudahigwa niwe wari waraye asabye ko yahura na muganga amaze kugera kwa muganga Dr. Vink yamuteye urushinge rwa penicilline umwami amaze gusohoka kwa Dr. Vink yahise yikubita hasi agwa igihumure maze mu mwanya muto aza gutanga twifashishije urubuga rwa Medline Plus umuntu watewe penicilline abashobora kugwa igihumure cyangwa akajya muri koma iyo yatewe uwo muti ku bwinshi bidahuye n'ubuzima bwe kubera ko aho kuba umuti biba byabaye uburozi mu gihe watewe uwo muti adatabaye vuba ashobora gukuriza mu rupfu